None se? Ugamije iki? Ugamije iki? Hejuru y'ubugoryi bwawe n'ubwana n'ibiki byose, urangije ujya kwishyirishamo udupira. None se urumva atari byo? Iby'iki? Njye nawe tubana nk'iki se? Cyo uranywa. Ni ipine ntunze se ngo nzarisimbuza rimwe niripfumuka? Ese uri kuki? None se kuba nareka kubyara nkifungisha imyaka 2, yarumva ari Kwifungisha? Umuntu ubana n'umugabo yifungisha ate? None se ashaka ngo mpite mbyara? Njye ntabwo nahita mbyara. Ntabwo wahita Kandi ubyara. urakunda. Nese waje gukora iki hano? Ntabwo njye nshaka kubyara. Nta kintu na kimwe ushoboye. Kumesa ntubishoboye, guteka ntubishoboye, no kubyara ntubishoboye. Ariko nyuma y'imyaka 2 Ubwo se urumva ko ari nyuma byo byaba ari y'imyaka 2. neza. Ujya kwifungisha utanambwiye, nta n'isoni ufite, mbesire? Ariko ubundi ubwo ubona uri umukobwa bwoko ki? Hejuru yo kutagira akantu na kamwe ushoboye kuba wakora, no kubyara ngo umuntu yubake famille nabyo ntubishoboye. Ushaka guslayinga tu. Akira, igenda, jya wirirwa uzenguruka n'ubukapu butampaye agaciro. Ubu urumva ubwo ari bwo buzima? Njye ntabwo nshaka kubyara, ariko nyuma y'imyaka wenda n'ibiri ndumva ariko ibintu byose byaba biri no ku murongo, Ubwo bimeze uzasubira neza. iwanyu. Sindi musaza Subira mu wawe, rugo gute? ntago ndi so, ntago ndi nyokorume ngo ngutunze. Ese Ejo ntabwo n'ejo bundi twabyumvikanaho umuntu Kumvikana akabyara? iki? Njye nafashe inkwano Riga nziza iwanyu, dukora ubukwe. Riga, iyo umuntu Mu abyaye ahita asaza vuba. Ntabwo wowe ubizi. Ariko gusaza, none se urashaka kuba umukobwa kugira ngo bigende bite? Si we, ntabwo Abagabo bakomeze waterwa bajye ishema. bakureba. Ntabwo Ishema? waterwa ishema Nta yuko shema waba ntewe ufite- nawe, nta shema ntewe nawe. Si wareka kurakara ukanyumva njyewe? Nkumve se igishimishije, ndeke kurakara. Igishimishije uri kumbwira kinshimisha ni iki? Hagati aho, pucu, nta soni, urifata ukagenda ukajya kwifungisha.